Papa Sava. Ariko cyashimye ifumbire aho kabyara. Ariko ntakomeze na. Ariko. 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 Ariko
uri murakikorera si uri ahosha oyi byo bireke ndaje mbikora ubwo abanza wicarane nabandi tuganire urahumano namwe muri hano se mukomere cyane kamano ni kamano di kamaze gukora akikora hase ko ndeba yo ninjagisha eh eh ninjagi iyi ni nasi niyo niyo kurusenye eh uyifi isukari ayivura na diabete Gusomaze igikoma cyangwa mukari nyombatiri ayokeje bashiriye igikoma n'urwango mukabari kamwe nuko mureke tugire tugire wenda ndabona mwese muhuri aha ni njye wabigennye ni njye ndavuga nti mfite inshuti mfite abaturanye mfite abavandimwe mfite abakure nabo hafi abirya nini hanyuma rero mwese mwari mwangejejeho ibyifuzo byanyu ndavuga ni reka mfata umwanya mbike muri rimwe nkaba nagira ngo rero mama sava amaze kwicarana n'abana rero mama sava enda hano di Come on, abana n'indazishimye mano n'indazishimye dore bice tari bijya ari n'ishimye oya n'ubuze kinyarwanda gitora rero ngarya gatoki n'abavuga nakira batigira abana gira umugabo gira inka byose ati ndazishimye ubwo nange ndi munwe no kujya mu kenda gushimye basi kigitoki se oyi byo byihoreye turabiganiraho umukanyo aba bavandimwe rero bari bantumyeho barambira bati hari cyo dushaka kuganiriza umwe kundi navuga ni nanone reka tubigirire rimwe twanzurire rimwe hanyuma ibyo tubikemurire rimwe niko rero nababwiye ni muzaze uyu munsi mu gitondo nzaba mpari bagiye baza rero niko de bite se rutayisi urakireye menye hari kwa ndenzure busoma uzanye iki ningira amahirwe ntibibekane igikoma igikoma ntacyo wari wambwiye uti mfite ikibazo nare mfite ikibazo nanga kuza imboko buko chaka nca nyine niyeranje kano gafu nari ni ya gahondanje nyine ko bakurabona ndakuze narubatse ariko ngeze mu isakaro birananira warazamuye se narazamuye namba nawe warazamuye ariko isakaro byanze nzigiye imvura igiye kuyima hari n'ubukene ubwo urashaka amabati ni iy'amabati angahe
Amabati 45 akaba yagura 1600 nicyo ubonye ubanze cyo yamwisha amatafari z'amashino yishyikira ndimba nawe wari wambwiye ufite ikibazo nibyo ngira ngo ahari nge nta nubwo ari kera urabizi ko naguhamagaye umusibe ejo nkubwira ko mfite ikibazo rero mfite ikibazo kitananyoroheye kinkomereye rwose urabona buriya abantu bafite ingo nyine tuba dufite ibibazo byinshi nkuko rero nari nabikubwiye kuri telefone narwaje umugore araremba ndavuza ntaho ntavuje Marigarita dukubitanya mu gitondo ajya guhinga se Simbonya ari numujyo se twari turi kumwe mu kimina Simbonya ari numujyo Eh urumva nyine buriya meya ashakira mu kamudenge nacyo nacyumvise nacyo ngarwaye ka harya ni bihaha nacyo hatu karame kabiri namwe mwari mufite ikibazo ikibazo Ce papa să va? Puretse, puretse, puretse. Ce vază se papa să va? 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 Ce urabizi umugore wanjye de danse naratwite ako navuze nti imbere yo kubanza kugera imbere zawe atekeze ntari ko amatama masako adasabiri nka umusigati kandi ko hari igihe ariko nimukice kenyana nuko urakoze cyane umusigati se numu n'igisiga nubwo nakari gaciyemo nyine rega ndimba ati ndimo ndasaba nawe aratwaje nuko ndagira nti se ndavuga nti ubu ngubu ko hari igihe imana ibishaka kugira ikiduha ariko yasanga umuntu apfumba ati kaburahishyira nti ubonange wareba uko mu rutoki nuko ndeba mutudukamara amasende turakomeye cyane Natubonye ni iminsi 3 wa 4 rwose abantu bakarya imineke. Twageze n'amahirwe tubona imvura. Kubitubangura. Nuko gore ndavuga indi burya nkuziho ubutwari. Ubu ndagira ngo rwose umwana wa Dansene wanjye najya kubyara. Rwose murewe uko babigenza abyarire azavukire muri Amerika ndebe kunange naba kuko muri Amerika umva mfite n'amakuru burya ngo avukiye no mu ndege wenda bagahita bamugaruka. Yego. Uyabona ubwenegihugu ngo mashuri akiga amamodoka ngo amafarashi n'indogobe zose ngo nanjye bahita banjyana nanjye hatunye nkatangira nkagenda buri rutema ikirere wenda nanjye wenda nkananuka nkikubita hasi natse umugongo ariko umugore wanjye agiye kubyarira muri Amerika ni ikibazo cyanjye ni icyo rwose Manode Karame boss namwe ikibazo cyane Njyewe nkurikije nyine ibyo aba bavuze ndumva mbuzaho mere cyanjye so nyine nk'uko nyine nanabikubwiye nyine ubwo nyine umagaho cyangwa ngiye mu rugo nyine
nyine nago nabikunyuremo ariko nyine cyari kibazo gikomeye umva ano mukobwa nyine Oinde, cubitubangura nyamuneka kandi nyine tukajya duhisha nyine ariko umukobwa aza kuvumbura iwacu nyine ajyayo rero amaze kujyayo arahabyarira bamamagaye rero mu rugo nyine kurumvumva naho nyine ibintu meze nabusibyizi nanasi turi kweza nazo zabuze isoko niyo mpamvu nzizanye none ubwo nivuga ngo wateye ndagira uti wateye indi itateganyijwe kakuba umbasa nyine ariko twari twabyumvikanyeho noneho ubwo nyine gutuma abantu basingirira wavuze ibyo uvuga natwe tukivuga noneho ubwo nyine mu rugo bamwirukanye nyine umugore n'umwana none nyine nka boss mwiza nyine nyine ngo papa sava yari kwirukanye oya mu rugo nyine wacu mu cyaro uyu muntu nawe ari kuvuga baramwirukana nyine umugore bamwirukana n'umwana nyine ukaba mwagira ngo nyine nka boss mwiza nyine ushobora kuba wenda waduhinzu nyine hano kugira ngo umwana wanjye akurira ahantu hazima nahari ahantu nyine aba nimbeho nimube harukuntu nasanze yaramuriye kandi hano ni hanini umukobwa se yari yujuje imyaka y'ubukure ubwo nako kantu ka Amerika kandi numvise atunge avuze ko umwana urumva ko nako mugatekerejeho nyine nka boss wanjye byaba ari fresh mwese mushiri mugiye bose ko numva abandi za Amerika umva ngiye sinkugora wacu urabize ni mu rukiga umuco wacu w'igiseke ariko papa sava wagize ngo cyangwa nazanye akariho ukareba umwana yagize cyanzanira agafuka k'umuceri ndavuga nti nanjye ntabwo naza kwa papa sava ntafite agaseke uyu ni umuceri muzane ubwo rero nihuse njye sinakurushye ibibazo byanjye biragoye ariko kuri wowe ntabwo birakugora uzi wa mukobwa rero biwanjye uramuzi Zeze hari undi mwana buriya ndera uretse Kasirida Kasirida rero ajya cyayibonera umugabo we umugabo mwiza w'igikwerere ubu arashaka gusaba mbese n'ubundi bafashe n'irembo nari nzi ko nzaza nkakubwirira rimwe ukazira rimwe mu bukwe ubwo rero ndashaka kumushyingira ariko bakasava ushobozi bwanjye ntacyo bwakora kandi wamye uri umuvandimwe mwiza ni mwe mbwira ikibazo ukantabara ndagira ngo rwose unkwerere umpe amafaranga yo kumugurira ibyambarwa agende yemye kandi asa neza kwa Nyiragitariro niyo nakwakaga ntago ari menshi mbese Kasirida si uwo kwanoza si uwo kwa Jonira nasoje nyine amashuri yanjye naratsinze nabonye buruse uje kudukinaho nyine uje kuduteta nabonye buruse eso so kudutetaho nyine so abantu baraza nibazo akaza ngo fe none se kugutetaho gute umva nabonye buruse banyohereje ubutare ariko nyine urabizi ubushobozi nibukeye kandi pe nsigaye ndyama nkumva ibicuro by'amafaranga nkumva ibicuro by'akazi nkumva ibicuro byo gukira urumva ko ngiyewe rwose inkunga ari ukurera neza ari ukubika ahantu nabuze ubushobozi bwo kujyayo ibyangombwa by'ibanze ibikoresho n'utundi tuntu dukeya ntabwo bikomeye cyane uri kubura ubushobozi ugahita urata amafaranga asava ibyo bibazo byose biroroshye ababaje cyane atuye icyo arese kivuze kirimo ubuzima bw'umuntu urumva ariko harimo ubuzima bw'umuntu mfite umugore urwaye urebe ararwaye se ibitoki wagiye ukayimuza ariko rondi cyangwa ibi bintu wamukoresheje siko ariko mwese mukeceke nyiri ikibazo ni umuntu umwe ubu se ngiye maragira ngo uwo mukobwa bamutere ariko se urukobwa ubundi si rwarururaye
nibashaka kwaza ku cyo kitumuraho bana kunyinda kunabara we waretse ngo akwingegera muri papa sava ubana nayo umubyeyi hanyuma se ubwo ubwo wowe uri umwerera ari muri kumwe umuntu arubaka inza ngo yabuze amabati kandi turi kumva reka tuganire yego kwa mubyeyi tugiye gutonganira aha kandi urumva mwese uko mwaje mwikore yubarebye yabonaga mukimbagira ntiyabona ko hari ibibazo mufite natwe rero mutazareba muti barakupakupa cyangwa nkuwavuze ngo inzungu ni nziza niki natwe tugira ibibazo nago nyagasana rada ubushobozi bw'uko buri wese hajya agenda yanditse ibibazo bye kugahanga sibyo ibatuzanye ibihe nejo batazazana ibindi nejo abanagira ngo mama sava mama sava babwire natwe ikibazo dufite kimwe kidukomereye cyane hanyuma mbabwire yuko nta bufasha buhari mu byukuri murabwumvise ko byanyu byafashe reka mbabwire sibyo namwe muri abantu wenda twebwe nubwo mudutakira natwe twakababwiye ibazo byacu nubwo twe tubigira ibanga mukadutera inkunga mwibaze ko buriya nubwo twabicecetse Sava arwaye kanseri duhora tuvuza Sava umwana wacu yarwaye kanseri ntago twaza ngo tubibabwire twabuze nyine icyo dukora ikindi murabizi neza ko turi mu gihembwe cyo gusora uyu mugabo abagomba gusora amafaranga atari make pe ntekereza ko bigera mu 1900 ugomba gusora ariko noneho nkuko mwaje mumwitabaza ubushize digidigi yaje ahangaha aramwitabaza amafaranga yamugurisha wari wayakuye ku kazi n'ubu ari no kwishyura ideni ku kazi murumva ibyo bibazo twe dufite kurya so na banke utabona ibi bishyura na banke ibi byose byavuye mu nguzanyo ya banke gusa amafaranga turi bubahe turayakura so ipoteka warangiza ukaguza ndavuga ntibyanze bikunze mu byukuri umuntu ntago yaza yikoreye gromisheri y'ibihumbi bitatu bine ngo aje kwaka amafaranga kwa papa Sava yo kuvuza inshore icyo cyo ntigishoboka yayikorera akayijyana yayirekera ahangaha ariko uwo namenye yuko yavuye mu mubare ikindi udahaguruka nibo bari kubwira kanguka ntabwo papa Sava ari ukwiye gushyingira abana bafite ba se na ba nyina kandi bakize suko wenda yatwerera ariko kumushyiraho inshingano mukavuga muti uzakora ibi ugura ibyambarwa ugira ute ugira oya oya ni ukuri ku Imana noneho nimuce mu ijambo mwakabyara mwe nimuce mu ijambo nabyibagirwa Manudi wakoze ahangaha uracyahakora nguhemba neza ku kwezi nta mwenda nkurimo ntago nigeze ngutuma kujya gusambana rwose ni wowe yubakiye yarakubakiye muraya bwe se nkaba numva rero waza ugakomeza akazi cyokora icyo ntazemera nuko umwana atarwara bwaki igikoma ay'igikoma nayongeraho ariko kuvuga ngo uraza ngo gutura hangwa ature heza twaretse gufata imitwaro yacu tukayikoreza abantu twabayeho turi ibisubizo by'abandi kurusha uko tubabera ibibazo batunge karame kabiri kujya kubyarira muri Amerika no mu Rwanda babyaza neza kandi hari umutekano hari mitiwere umwana agakura akamera neza sinzi impamvu ibintu udafitiye ubushobozi ubiririra ubifitiye ubushobozi si nkubujije jya kubyariza no mu ijuru cyangwa kuri Mars cyangwa nkurangire no kuri Pluto urumva ariko kuvuga ngo uje ahangaha ugiye kubyarira ngo muri Amerika ngo mu ndege wayikandagiye nawe nuza Sava waramubyariye mu Rwanda umva rutayise ambwiye ko inzibura amabati angahe nibura haraho wari ugeze ndagwa amabati 20 ndushake ayandi 25 rugaba nawe haleluya ko ni umashi ubishariri zazabiza he ko bajya nakumara ta papa Sava nawe uri mu mushinga utera imbere bitari bya bindi byo kuganya nzagufasha
utari wabona yugenerwa kandi ubwo ngo ubwo nduzaza kuyatora nyine nanjye waje wanyeretse transcript z'umwaka wa mbere mbona wasubiye hasi nkubwira ni rwarize nuko bimeze nuko bimeze hanyuma rero abandi ntumbire ngo wazanye fu y'igikoma y'ibihumbi bibiri wazanye kamara masende z'icyatano wazanye icyice cy'umuceri cy'ibihumbi bibiri ahoya baguruka babyikorera cyangwa babisijya aha mano ngo ngo inanasi ngo bari barabuze ngo abaguzi bazo ngo noneho ngo ahitamo kuzitano ko bakora ji wazizanye bakajya Papa Sava rero njyewe nubwo wenda ntacyo mariye uravuga ngo babyikorere ubwo ababyikorera babyikorere njye nubundi nakizanye oya nkizanye iwawe wirirwa ma ntabwo nsubirayo tuzaba twerera tuzagutaha urawujyanye n'urabije ntacyo sesubira nikoreye ntacyo murakoze erega fata umwanya ndembate hakundi nyine uracya guhari ku mugore wite ku mugore papa se eh rero nkubwiye ibyubu ntibikinishwa nshobora kugera mu rugo didansena ati nta rugo ruhahira urundi none rero ngiye wihangane rwose wihangane ubwo nibyo oya wivuga amagambo menshi niba ruzi ko rutaruhahira se kuki urundi rubyazuru ikore rujyana wi nta rugo ruhahira kuki se ushaka ko rubyazuru ibyo bone bikinishwa jyana yego cyabiranze ni umuco nyarwanda ni umuco wayo biranze ubwo nyine bugumye wanyu nyine ni mpamba y'ibiryo wajyanaga kuri bakwirukanye wabisigiraga abandi bakabirya cyangwa se ukabiriranzira none undi Eh muzanira kuri ako kanuza nisomereho niba ariko kuki waje ugapfunduyesha koseruga uya kagize karatumba eh none ndiye ngo mwuka ubanze ufunga kari kafoye anzugire bavuga ko kabyimba cyangwa kagafora ntago avuga banze gutagira ngo ariko se urumva nubundi ko unyizera ako nawe kuramo abako mu mufuko ukore ubu mwaka wose umaze wicaye ntiwari kuba warashatse na make yo gutangirira kumukobwa atabyumva ujyana injagi mukobwa se ko atari kumwe bayotse baguha amafaranga ujyana inanasi bazikate baza kuziha abakiriya ubone amafaranga umushyira nibarayo kujya gukingiza nibarayo kujya kugira gute kuba umukobwa atabyumva urumva bikwiye kumenya papa Sava umva nawe ati teruri yo fu uzamure mushyire hari ujyana mu gikoni eh ibindi nibyo ndebere iyo goromishe rukomeze mama Sava ariko ni keza ariko se mama Sava ko rero ubu ni akayikomishije mu rugo Margarita gahawa abana cyangwa bakajyana mu isoko bakagura ko kaboga ko arayizanye ngo kugira ngo iki ariko murebe Ibi ni abantu bakwiye kubyikura. Ni umuco mubi wo gusaba no gusabira.